Urabizi, uri mbere ni rwo rwacu. Yego, turakwizera kabisa. Mfite mukobwa. Amakuru? Ni mwiza? Ubyumva turi mwiza? Kumbwira ngo ndi mwiza ungana na papa. Ushatse kuvuga iki? Singana na papa wawe. Bona nangana nanjye imyaka 12 ko yakubye afite imyaka 12. 12? 40. 40. Ese ko nanjye 40 nzifite? Ndacyari imyaka 16. Oya. Urashaje? Wambaye rinete nziza. Ziguraga angahe? 40. Ewe we, yewe we, yewe we. 40,000? Ndi kubona ufite n'amabuno. Ufite n'amabuno ga? Ni mwiza pe. Ndi mwiza. None se uri kuja he? Ngiye ku isoko. Ugiye ku isoko. Ugiye kuri? Ngiye guhaha. Nese ubyumva ute nagukunze? Ubyumva ute ngukunze? Ntabwo nagukunda. Uri sugar mama. Uri sugar daddy. Sugar daddy. Ntabwo ndi sugar daddy. Ubwo se njye kunitwa Kamugi. Ntabwo ndi sugar daddy. Kamugi? Icyo kizi niko ndi kumva niho nacumva. Kuri kw'Imana. Ndebye hasi ho. Urateranye ni wowe nkwiriye ubundi. Oya, ntibyashoboka. Byashoboka urabikunda. None se ntabyashoboka? Ewana ubikunze byashoboka ariko. Oya. Ungana na papa gusa wakundana n'umuntu ungana na papa wawe. None se uyu nawe ufite nyashira nkana kandi nawe uri mukuru. Ntabwo ndi mukuru, njye ndi umwana. Aka nagaki? Telefone. Ubyumva ute nkaguhaye? Ntiguhaye wabyumva ute? Nabyumva neza. Wankunda? Wankunda? Nagerageza. Wagerageza? Cyangwa ni wankunda bya nyabyo? Nareba. Wareba. Ntabwo warukora aya mado akira. Sibyo? Ifone yeguwe kujya ujura nyakuri. Urumva? Uriga? Rero niba wigaho ni sawa. Mu gihe ugomba kujya urabesha mu rugo ugiye ku ishuri, warangiza ukagira ute? Ukampamagara tugahura. Sibyo? Kandi nakugura n'ibindi. Angahe? Ubyumva inshuti nkunze rero nkayago. Tukibera none inshuti. Ukajya uransura nyine. Ukajya tuhahura n'ahantu. Ni uyampaye nagukunda. Uri kunkunda? Uri kunkunda ngo mpobere. Oya, ndaguha umukono. Ndaguha umukono. Ndaguha umukono. Fata aya 500. Sibyo? Uyagure mitiyo. Urara umpamagaye. Sibyo? Akape ngiye kuhagarika ndaje. Uraje? Ngo beje ubahuke. Mfite ubwo ngo urampobera nuzo. Sawa. Ugira vuba. Ihagaritse vuba, soba vuba. Agatoto. Tuve kuri bya dafroza by'ibikecuru. Yewe we. Warangi nawe wasobora. Soba vuba. Iyo tugarutse kuri screen ibishimo abafana bose baravuga ngo nibo ba mbere. Yes, baby. Kamera iraka. Salamu alaikum. Urwenya rukubita. Umeze ute? Tugaseka. Ariko sheri ubundi turi mu tugari tuhamagara abandi. Ya, sheri ndikunda kugana na mwe. Uretse gato ndaje nizikishe amazina. Mbese uko ndi kumva wagiye kuvugana n'undi. Ya, ntabwo ari umuntu. Birambabaje. Njyewe birambabaje. Nimere sheri wansubije. Ntabwo Se, baby. njye ntabwo nagusubiza. Baby wajya ureka kumbabaza ariko mwana. Kibone niba utanashaka wazamuzuza. Undi ko mbona usa n'umuntu umbesha vipi? Oya, njye ntabwo ari ukukubeshya. Ngareka Wowe kandi oya urambeshya. nyine ngareka ndebe muri phone yawe ndebe niba nawe undi. Nta yindi do ntawe. Kandebe Reka nta muntu urimo. Ngapasi usuhuza. Be wansuhuje. Oya, ntabwo nagusubiza. Kubera iki? Nasanzwe kukunca inyuma. Oya, ntabwo ndi kuguca inyuma baby. Nimere twa turi ko tuvugana. Wapi? Ibyo mubwira ni ukuri. Ndabizi. Njye ntabwo mubesha. Kana kuri ka gatoto numve ko bimeze kuva nta amatelefone atari yampamagara. Ose yagu Kumva iciye. Bebe zana ndebe. Oya, ni abantu barimo, ni abariko, zana ni wowe ndebe ariko. gusa urimo. Ese bebe ngazana ndebe. Okay, akira. Aha, uyu Moyize ni uwahe? Wese. Uyu nguyu chéri, reba nguyu. Uwo ni umunyeshuri twiganye, ni umunyeshuri Ngo twiganye. my husband. Oya, ni umunyeshuri Oya, twiganye do, nyine. Reba nundi, reba nundi. Nyine ni umunyeshuri twiganye. Do, reba, reba. Aba Reba ni n'Amavubi. abanyeshuri. Amavubi yo ni uwahe? Ah, ni inshuti ya musaza wanjye nyine, ajya ampamagara kuko Ah, wagiye ureka do. Ntabwo Mwereke mubeshya. nundi do. Reba hano. Oya, Reba na David. Oh, Wamubonye? David ni buriya ni umuntu uvukana na ba mama wacu. Ah, wajya- Nabo kwa mama wacu Ariko ni se nka musaza wajya wanjye. chéri, wagiye ureka Reka, ntabwo kumbesha ko mbeshya. ngukunda. Oya, Eh? ntabwo mbeshya. Wagiye ureka Ntabwo kumbesha. njya mbeshya. Mwereke n'abandi. Do. Okay, abo bose bari mu Ya, nabo nabo nyine ni inshuti ndagufasha ujya zanjye. umbesha. Kuki ujya Bamwe ni umbesha? inshuti zanjye nabo twigana. Cya gisaza kirampamagara, si wowe ntiwakireka upfa kucyitaba. Allo? Allo? Umukobwa, bimeze bite? Amakuru y'iminsi? Kuva naguha telefone, sha, byagenze bitemwa? Kutampamagaye. Amayinite yarabuze. Sha, buriya uzi urukumbuzi rwo nari mfite. Sha, mfite urukumbuzi, ngufitiye urukumbuzi, none se? Ko nshaka kugira ngo nzakujyane muri lodge ra. Sha, ushaka he? Nyine nzakujyana muri lodge, nyine nzakujyana ku Byangabo. Wa gatanu. Ntabwo uhari? Kubera? Ariko se none ubukwe wabusumbije umuntu waguhaye telefone akaguha n'amafaranga rimwe? Ni ubwo mu rugo. Kutantumiye se? Nari kugutumira. None ubwo se urantumira buno? None. Ngo ntumira twumve. Uzaza tujyane. Nyine. Uzi ukuntu nagukunze buriya rero shaho. Naragukunze cyane kuko nabonye uri umwana muto unkwiriye. Pe kandi nta nubwo ndakura. Nyine vayo duhure, sibyo? Vayo duhure nuko tuganire tubivuganeho, sibyo? Ese bebe wagiye unyumva. Oya, ntabwo mubeshya pe. Nga reka tugurane simukadi. Okay, niba utabishaka mpereza phone yanjye. Niba uzi ko mubeshya ndekura ndagiye. Nako apu nari nzi ko mubesha njyenyine, none nawe kumba arambesha. Ese ubu mbaye iwanyu. Zegitifu mvuze ngo araza kundeba, yagiye hebwe, ariko yaba ari ku murenge, si yaba ari ako zegitifu yaba ari ku murenge. Afande. Alo, Ah, namubonye wicaye kuba. hano. Mukomere, Komera mukomere, cyane. mukomere, mukomere muntu wanjye. Ko uba wicaye wigunze, ntabwo uzi ibintu ubu byakaze. Yakaze kandi si gute? Kandi nakwakuye kuri phone yawe irabura. Ako ndayifite hano. Urayifite? Iyi, Igihe nakwakuriye se. Buri zabaye busy. Ibintu ndi kubona byarenze inkombe. Gute? Bitewe abana b'abakobwa batari bagira imyaka 10 n'ingahe? 15. Ico caha ni bande bakigikora buno muri iki gihe? Ceceka nkubwire, uri gupfa kwitanguranwa kandi nshaka kugira tubirwanye bitaraba. Mbwira noneho. Dore nka zino minsi. Nka turi mu kwa kangahe? Turi mu kwa kabiri hajya, turi mu kwa kangahe? Nta nubwo ukimenye iminsi. Komeza iki cyo cyaha ngenda gishaka nomero za ribu ndazifite, umuntu yahita yakura sitasiyo Abana yacu. b'abakobwa bafite imyaka 15. Yego. Batangire batwite. Ubu si bagakwiye gutwita. Uwo munsi uramuzi? Twaba tumaze iki turi abayobozi? Leta y'ubumwe iravuga ngo dukumire icyaha kitari cyaba. Uwo muntu waba umuziho ngo nakore ribu, natwe twamujana, ariko njyewe nawe twamujana. Aratunaniye se? Njye nshaka kugira umwana wese witwa umukobwa usanganye n'umuhungu, uwo muhungu ari mukuru, umwana ari mutoya, uhita ufata Uwo mugabo. Nubwo yaba ari umusaza namujana, twanamwijanira njyewe nawe, tukamujana kuri RIB. Tugomba kurwanya icyaha kitaraba. Abana b'imyaka 15 ntabwo bagakwiye kuba bafite abana. Icyo cancangaga kubi, ahubwo mbwira umuntu wabuze ninde. Singa kaburetse biraje bigaragara we. Ni sawa. Ubikurikirane gusa hatagira umwana wongera gutwita. Nimero za RIB ndazifite, nuguhita tumunyanga natwe twamwijana. Ubwo rero njyewe mbaye ngiye, ariko uko biragenda kose nshaka kugira tubigwanye, nta mwana Sawa. ugomba kongera gutwita afite imyaka 15, 15. Sawa, ako kanya. Ndongera nkwakure phone yawe Ndayifite. niba yari yanazimye. Yari yazimye ko irongera irongera ati. Sawa, ndaje tugure. Sawa, mbwe niho ndagusanga. Ko yatinze kandi twavuganye ko tugomba guhita duhura. Waje komera ibyiza, icara hano. Ariko ubundi kwicara iyo ngiyo uguhungira, icara hano. Gusa ewe we, ewe we, ewe we, ni mwiza, siko ndi kubyumva no mu mubiri gwanjye jewe. Eh baba we, eh baba we, katwifotore, katwifotore, ni ukuri kw'Imana. Uri kwibuka igihe wavuze ngo ngana naswa, koko uri kubona ngana naswa? Aya shanda cyari mutoya, imyaka ingahe? Aka ni agaselfie kumana. Mwana we mwiza, sinda agasore ndakana imyaka 16, uzi ko tungana? We, haguruka, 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 haguruka! Bimeze bite? Ya, nakubwira pe, nakubwiza n'ukuri. N'ibiki? Hariya inyuma rwose rwose hariho umugabo uri guhohotera umwana, angera aha mu kwaha. Za bindi maze iminsi nkubwira. Abo bantu ndabakeneye, abo bantu Bazenda nk'uko ndabakeneye. bari mubi, wasanga bagiye no gukora cakisata bara. Chaka icyaki. Ariko si wajya Ni hano, ni hano, urubuto twagiye, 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 twagiye. Iminsi 6 yose. Si wa mugore? Ni mu mudugudu wawe. Mu mudugudu wanjye habaye Usanzwe. Hari ikibazo cyawe ngo bafashe umukobwa wawe ku ngufu. Umwana wawe ari kumwe na sugar daddy. Nicyo kibazo ngiyemo. Umwana wanjye? Ngiye afande. Umwana. Banyakura afandi, banyakura afandi, ngiye kureba uwo mugiye. Ari kumwe na sugar daddy pe. Umukobwa wanjye ngo none ko bari hera? Aka gafilime rero bakita akabazungu. We. Sinabo me. Afande. Niko wawe ni mwavuga nyuma. Namubera. Wa mujinga niko niwe gufata abana ku ngufu, niwe gufata abana ku ngufu, wa mujinga, wa mujinga. Sugar daddy, sugar daddy, hangana, sinjye ubiteye. Ndakwigana, ndakwiganira. Sugar daddy nyine, ihangane, sinjye ubiteye pe. Abana b'iyi minsi mwabaye, b'iyi minsi mwabaye mu Mbabarira, ni ukuri kw'Imana, mbabarira. Niwe babaga barambwira. Kuganira ndi kumwe aka gafilime ka ruburi. Jimba, tugende. Afande, nimbabazi. Muceceke. Ngiye kumwijanda, mwijanda, mwijanda. Niko ma, ariko buriya buretse nkubaze, wa mukobwa we kunaniye ari weho gusa nabyaye. Sugar, ahubwo Ubu koko nzakora iki? Nzakorera iki Imana? Sugar daddy nta kintu yagukoreyemo. Ah, umva, ntabwo uranyi iki wagikuye he? Niyo Ubwo se- yanguriye. Ni Mushaka mwamureka tukamwe mwanyera ako gaphone k'Imana. Imbere tumujane. Uramugora. Tugenda. Ni ukuri pe, twanamujana, mumujana, mumujana. Iyo telefone ni ikimenyetso. Zana iyo telefone, yizane, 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 yizane. Iyo phone ntabwo. Iyo telefone ni ikimenyetso. Zana, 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 zana. Mushore imbere tugenda. Ije imbere wa Irase ndayirase. Rero wa mugabo kamubwira. Ngo urambwira ngo iki nkanjye ngafanda, urambwira ngo Uriya mukobwa twari turi kumwe pe, sibyo? Ariko ntaramukunze, namuguriye telefone. Murangana, murangana. Nyine. Ya telefone ni maze iminsi. Mbese Iki ni ikimenyetso, iki ni ikimenyetso. Oya, weho kuri umuntu w'umugabo ntabwo wakunda Nyine gato. nta kuntu wavuga. Ikintu kiriho, ikintu kiriho, abana bavutse muno mu Rwanda b'ibinyendaro ntabwo uzi ko ari benshi. None bakobwa ko njye wabyaye. Umva. Nyendaro, Uwa mbere ugiye nyendaro. kuba intangarugero rero, ngiye kukwijanira rero. Ntabwo ari ngombwa. Nimbabazi mbasabye mu Oya, ndakwijana, ndakwigerezayo. Umva, bahoraga barakumbwira ngo ni wowe wahoraga uratera abakobwa amabuye. Bahoraga bakumbwira. Ko wa mugabo wambabariye ko ari imbabazi. Sugar daddy, njye nanaguha n'ubufasha pe nkakujyana. Oya, nje mumbabarire, mumbabarire, Haguruka. Haguruka, haguruka. Sugar daddy, njye nanamufasha nkamujyana. Ndakwijana, ndakwijana, ndakwijana. Agisamba kujyana na telefone. Nyine ndaje, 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 ndaje. Ndakugeza, ndakugeza. Ngwino tugende, ngwino tugende, haguruka tugende, haguruka tugende, haguruka tugende. Kagenda ku neza. Ngo haguruka tugende, haguruka tugende, haguruka, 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 haguruka tugende, haguruka tugende, haguruka tugende, haguruka tugende. Ko nawe ndamwizeye, nawe ndamwizeye, uwo mutwe arawumena.